mbere y'umwaduko w'abakoloni abanyarwanda bari munsi ubumwe. Nubwo amakimbirane ataburaga, nta na rimwe higeze kuba intambara hagati y'ibyaje kwitwa amoko y'abahutu, abatutsi n'abatwa. Abanyarwanda bari bamaze igihe kinini cyane bariyemeje kubaka u Rwanda as a nation. Ubukoloni bwimitse irondabwoko mu Rwanda hashingiwe ku cyiswe ibivugurura ry'inzego z'ubutegetsi bwariho byayobowe n'umukoloni witwaga George Montehan hagati y'igihumbi magana cyenda makumyabiri na gatandatu kugera mu gihumbi magana cyenda mirongo itatu na rimwe. Abakoloni b'Ababiligi bakuyeho imiyoborere yariho, banyaga abo bitaga abahutu bari mu nzego z'ubuyobozi, bagabira imiryango imwe n'imwe y'abatutsi babayobotse, kuko hari n'atarabayobotse nabo baciwe mu mahanga, cyane cyane abimakazwaga ni abiyemeje kubatizwa muri icyo gihe cy'ikurikira. Kiliziya Gatolika yagize uruhare rukomeye muri izo mpinduka. Inzego z'ubuyobozi abanyarwanda bibonagamo zose ziba zirasenyutse. Ariko se mu by'ukuri aya magambo dusubiramo inshuro nyinshi kuko araturyoheye. Ibyo nabyo biganisha ku bashakashatsi bagiye bagaragaza impungenge nk'izo ngizo, tutiriwe wenda tujyana kure. Hari umuprofeseri w'umunyarwanda wari warahunze muri za 1973, Profesor José Kagabo, muri 1995 agaruka mu Rwanda nk'umushakashatsi wigishaga muri kaminuza mu Bufaransa, agenda afata ubuhamya bw'abacitse ku icumu batandukanye, ariko asubiye muri kaminuza atangiye kwandika biramugora. Nyuma y'imyaka igera muri 5 aragerageza, noneho inyandiko ayita mu Gifaransa avuga ngo pas de langue pour l'étude. L'étude ni nko kuvuga ngo kwa kuri mu Kinyarwanda ubona ikintu ukavuga ngo isukubitwa n'inkuba. Mbere y'ikintu ukubiswe n'inkuba mu Kinyarwanda baravuga ngo bahita bateraho utwatsi ukigendera, kuko hari ikintu ubona ukumva ubwenge bwawe ahubwo burasa nkaho bwicuritse. Iyo rero urebye jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda kimwe n'ahandi, nabyo ubwenge bwawe busa nkaho bwicurika. Hari undi muprofesori nawe wigisha muri kaminuza yo mu Bubiligi witwa Jean-Philippe Freber, nawe yaje mu Rwanda mu kwezi kwa 10 1994, afata inyandiko, ariko ageze muri kaminuza bimubera ihurizo, uburyo yaje gukora inyandiko nka nyuma y'imyaka 15 izo note ze azireba, ariko akaba yazimaze. Mu gihe hari hariho abagenda bibaza bati ibyabaye mu Rwanda tuzabihera, iyi jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda tuzayiheraho kugira ngo byandikeho, hari abandi babaga barimo guca intege nibura n'izo mbaraga zabaga ziri mu gukora. Hari umwe mu banyarwanda witwa Roye Ntezimana, niba nibuka neza, w'umuteologien wize iby'iyobokamana, mu 1995 yanditse igitabo, ariko
akanenga kuba FPR Inkotanyi yari imaze guhagarika jenoside cyangwa se yibwira ko bizarangira aho ngaho. Uburyo muri iyo nyandiko hari interuro yashyizemo nanone agendeye ku nteruro y'ikilatini y'abaromani bigeze kubwira witwa Hannibal. Bikaba nabyo ntihita bivuga mu Kinyarwanda, abari buze guhita babyumva. Mwavuga ngo FPR izi gutsinda ariko ntabwo izi kugira icyo ikora muri iyo sinzi. Yari azi ko mu by'ukuri n'ubwo uruhare rw'igisirikare FPR yatsinze, yari azi ko bizarangira aho ngaho itazabasha kuyobora u Rwanda. Ariko nyuma y'imyaka 28 niba yitekereza gutyo, ngere ngo ibyo ngibyo byabaye iki, buri wese ibikorwa biri kugira. Mu by'ukuri rero nubwo amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi ari muri zo bikomeye, ari uko imyaka igenda iza nk'uko maze kubikomozaho, umuntu yagendera ku bintu bibiri. Icya mbere ni uko mu mateka habaho icyo bita ironi. Amateka araduhera. Jenoside yakozwe n'ibigwari by'Abanyarwanda, ariko nanone jenoside ihagarikwa n'Abanyarwanda. Umuntu yahera aho ngaho, noneho akamenya aho yanahera koko, kuko umuntu yanavuga ko haba hari framework yo kugira ngo umuntu abe yabitekerezaho. Ikindi nanone nubwo amateka yacu agoye, tugomba kuyafata nk'ubwungo, kuko umuryango nyarwanda waravunitse, warasenyutse, ariko biragaragara ko nta kindi nanone kizatunga uretse gucengera no kumva amateka yacu, tukamenya aho twabaye urwari, noneho tukahasibuza n'aho twebwe Abanyarwanda twagize ubutwari. Ubwo bwungo rero nibwo ngira ngo dukomerezeho muri iki kiganiro. Iki kiganiro nk'uko nabivuze mu ruhare rw'ingengabitekerezo ya jenoside mu gusenya ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano za buri wese zo kububumbatira. Harimo ingingo ebyiri z'ingenzi. Hari ugucengera amateka yacu, ariko ntuduhere aho ngaho, ugafata ingamba zo kugira ngo dukomeze kubake umuryango nyarwanda. Ikindi nanone kigaragara masaduha nuko muri imyaka 28 urubyiruko ruteze amatwi amateka y'u Rwanda kugira ngo ruyakoremo ibisubizo. Aha rero nagira ngo tugaruke ku by'ingenzi byashenye ubumwe bw'Abanyarwanda. Mbere y'umwaduko w'abakoloni, Abanyarwanda bari bunze ubumwe. Nubwo amakimbirane ataburaga, nta na rimwe higeze kuba intambara hagati y'ibyaje kwitwa amoko y'Abahutu, Abatutsi n'Abatwa. Abanyarwanda biyumvaga nk'abavandimwe, biyitaga bene Kanyarwanda. Ibyo ni ingenzi cyane. Bakavuga ko u Rwanda ariyo ngobyi ibahetse. Babiterwaga n'uko bari bahuriye kuri byinshi bo ubwabo bibyayeho. Bahuriye ku rurimi, nta warubazaniye, aribo barwibyariye. Bahuriye ku muco, amateka, iyobokamana, umwami bemeraga nk'umuyobozi w'ikirenga kandi w'Abanyarwanda bose, imihango, imigenzo n'imiziririzo. Ngere ngo ahangaha nitugera ku ngingo ikurikiyeho, turaza gusanga no mu gihe Abanyarwanda imigenzo n'imiziririzo bagiye bayibika, ariho byatangiye gucika. Abanyarwanda bari bahuje indangagaciro na kirazira, kandi bakagira ishyaka ryo kubaka igihugu cyabo kandi bakakirwanirira. Izo ndangagaciro zaturukaga mu muryango, zigakomereza mu itorero, ari ryo ryari irerero ry'icyo gihe. Indangagaciro yo gukunda igihugu no kukirinda yatumaga u Rwanda rukomera kandi rukubahwa muri aka karere. Ibyo nabyo ni ibigaragara mu buhamya bwagiye butangwa
n'abashakaga bacakara muri aka gace k'ibiyaga bigari, ndetse n'abari baratangiye gukoloniza ibihugu duturanye. U Rwanda rwakolonijwe nyuma, ariko mu gice cya Tanzania y'ubu ngubu, mu gice cy'Ubugande, abakoloni bo bahageze mbere. Bagendaga rero bavuga inyandiko zitandukanye bavuga ko u Rwanda ari igihugu kitavogera. Abari mu itorero kandi bigaga kubana neza, bigatuma ubumwe bw'Abanyarwanda bwimakara. Mu gihe rero abakoloni baje, nibwo batangiye gusenya u Rwanda. Kuri iyi ngingo umuntu yavugaho ibintu bibiri. Iya mbere ni uko abakoloni ubwabo bazi, nabo bari bifitemo imitekerereze y'amacakubiri. Byanze bikunze bagomba kuvuga ko muri sosiyete runaka hagomba kuba hari ab'ibihangange n'abagiye bari hasi. Baranditse ibitabo bitwa ba Gouvino byerekeranye na inequality in human society. Icyo cyari kimwe. Icya kabiri nanone ni uko iyo ubukoloni buje ahantu bugendera ku mikorere yo gutandukanya abaturage bagiye gukoloniza ubwabo, kuko babonye ko bashyize hamwe batababasha. Ibyo rero ni ibintu bibiri byashenye umuryango nyarwanda. Noneho bagakubitiraho n'uko abakoloni bafatanyije n'abamisiyoneri. Mu by'ukuri ugasanga ibyo nabyo byaragiye bishegesha indangagaciro Abanyarwanda bari bafite. Kuri ubu ibimenyetso byinshi bikomoka mu bushakashatsi, nk'ibimenyetso bikomoka ku bisigaratongo, bigaragaza ko Abanyarwanda ari umuryango umwe, kandi ko abakoloni bagera mu Rwanda basanze hashize ibinyejana byinshi u Rwanda rutuwe. Kuko icyo gihe baza bavugaga ko Abahutu baturutse aha n'aha, Abatutsi baturutse aha n'aha, uretse ko mu by'ukuri ibyo ngibyo ntibyakagombye no kuba ikibazo ubwacyo, kuko buri wese burya akomoka, agira n'abatura. Ahubwo ntabwo bashakaga kuvuga bati baba baragize aho banaturuka, ese bahuriye aha ngaha mu Rwanda baje kwiyemeza iki? Ikigaragara ni uko Abanyarwanda bari bamaze igihe kinini cyane bariyemeje kubaka u Rwanda as a nation. Muri iki gihe nk'uko nabikomejeho, ubukoloni bwimitse irondabwoko mu Rwanda. Hashingiwe ku cyiswe ivugurura ry'inzego z'ubutegetsi bwariho, byayobowe n'umukoloni witwaga George Montehan hagati y'igihumbi 1926 kugera mu 1931. Abakoloni b'Ababiligi bakuyeho imiyoborere yariho, banyaga abo bitaga Abahutu bari mu nzego z'ubuyobozi, bagabira imiryango imwe n'imwe y'Abatutsi babayobotse, kuko hari n'abatarabayobotse nabo baciwe mu mahanga, cyane cyane abimakazwaga ni abiyemeje kubatizwa muri icyo gihe cy'ikurikira. Kiliziya Gatolika yagize uruhare rukomeye muri izo mpinduka. Inzego z'ubuyobozi Abanyarwanda bibonagamo zose ziba zirasenyutse. Abakoloni bafatanyije n'abamisiyoneri bakuraho umwami Musinga, bavugaga ko ari uko yanze kubatizwa, ariko mu by'ukuri no kuvuga ko Musinga yanze kubatizwa nabyo umuntu yabyibazaho. Ibyo ari byose umuntu ashobora kwibaza umwami w'u Rwanda w'icyo gihe wari wubashywe, byonyine no kuza bakubwira ko hari undi mwami ukomeye kurushaho, ibyo nabyo wabanza ukabyibazaho. Nkeka ko batanamuye n'umwanya wo kugira ngo babyibaze mu by'ukuri. Hari ikindi bamuregaga bavuga ko atashakaga iterambere ry'igihugu n'uko abana b'u Rwanda biga, ariko ibyo nabyo ntabwo ari byo. Hari umunyamerikakazi witwa Alison Lefebvre
wakoze teze kuri Musinga ayerekana mu 1972. Icyagaragaraga nuko icyo Musinga twumvaga cya mbere ntabwo yumvishaga ko kugira ngo ujye kwiga ugomba kubanza kunyura mu kubatizwa cyangwa mu kiliziya. Yaravugaga ati ibyerekeranye n'iyobokamana byaturutse i Burayi ndabyemera, ibyerekeranye no kwiga ndabyemera, ariko bamwe nibabishyire hari ibindi babishyire hari Umunyarwanda azihitiremo. Ibyo ngibyo bijyanye n'igitekerezo gikomeye cyane ubu ngubu kimaze imyaka igera nka 50 cyangwa se guhera mu gihe cy'intambara, nyuma y'intambara ya kabiri y'isi Burayi, cyo kwita laïcité, kuki Kiliziya Gatolika ariyo yabumbatiye ibintu byose, utayemera akaba atacana ngo waki. Urebye usanga aricyo gitekerezo Musinga yarafite icyo gihe, bimuviramo ko yaraciriwe i Kamembe mu 1931. Intambara ya kabiri y'isi itangiye acirwa imoba muri Kongo mu 1940, ari naho yaje kugwa kuri Noheli y'1944. Yahise asimburwa n'umuhungu we Rudahigwa, kuko yari amaze igihe kitari gitoya yigira kubatizwa. Ubundi Rudahigwa yatangiye kwigira kubatizwa mu 1929, abatizwa mu 1943. Bivuga ko amaze imyaka 14 yigira kubatizwa. Kubera iki? Yigishwaga na Musenyeri ubwe. Musenyeri rero yabonaga ataramwibonamo cyane, hari n'izindi mpamvu zagezeho, ariko cyane cyane ngira ngo abanza mwinjizemo imitekerereze y'i Burayi. Agiye kubatizwa, yabatijwe amazina y'amakirisitu atatu, yitwa Charles Léon Pierre Rudahigwa. Ugasanga buri zina rihuye na buri wese mu bayoboraga icyo gihe bahagarariye ubukoroni. Charles Léon wayoboraga u Rwanda n'u Burundi na Kongo, Pierre nanone wari uhagarariye u Rwanda n'u Burundi gusa, noneho na Léon Classe nyine wamwigishije gatigisimu ya myaka 14 yose, nawe wagombaga kumusigira ikashi. Muri icyo gihe rero maze kubatizwa, nibwo haje icyo Abanyarwanda bise ibivuza umwami. Abanyarwanda bose barabatijwe, ariko nubwo Kiliziya Gatolika yagize umubare mwinshi w'ababatijwe, ntibyaburaga ko bafataga umwanya rimwe na rimwe bakabyibazaho, bakavuga bati ariko ko wagira ngo turimo turabatiza Abanyarwanda, noneho ahubwo bakaziga gatigisimu nyuma. Aho ntiturimo gushaka umubare kurusha uko dushaka abakirisitu nyezina. Hari raporo imwe yakozwe, bakavuga bati ukuntu turimo kubatiza wagira ngo ni nk'uko umuntu yafata ipomo akajya kuhira mu myaka gusa, agenda aboneza ku gahanga ka buri Munyarwanda. Ibyo rero nabyo umuntu yabyibazaho akurikije nyine Jenoside yakorewe Abatutsi, nyuma y'imyaka itaragera mu 100 Abanyarwanda babaye abakirisitu, kuko ubundi mu matorero batwigisha urukundo. Urwo rukundo niba twarugaragaje mu 1994, ibyo nabyo dukwiye kujya tubyibazaho. Muri ubwo buryo bwa tekinike z'abazungu kugira ngo bacemo ibice Abanyarwanda, nibwo hadutse kwandika amoko mu cyo twita irangamuntu. Ubu ngubu icyo gihe bitaga ibuku. Ugasanga aho Abanyarwanda bibonagamo ko ari Abega, ari Abasinga, ari Ababanda, ari abandi, baragenda bashyiramo Ubutu, Ubututsi n'Ubutwa, ndetse icyo gihe babyitaga ngo ni rasi, kuko niyo
nyito bari bafite icyo gihe. Bigeze mu myaka igana mu 1950 mu gihe hari intumbiri yo guharanira kwigenga muri Afurika, u Rwanda narwo ntabwo rwasigaye inyuma, ndetse ba bandi navuga bari baratekeshejwe b'Abatutsi nibo bafashe iya mbere kugira ngo baharanire ubwigenge bw'u Rwanda. Navuga ko impamvu imwe z'ingenzi ni uko bari baranasobanukiwe uburezi ni nk'inkota yamubyarira. Barabigishije nubwo bitwaga ngo ni abasisitente gusa, ariko byari byose mu mutwe hari icyajyagamo. Ubu icyo gihe Abanyarwanda bari barize muri ayo mashuri bashoboraga gukurikira amakuru hirya no hino, yaba ari ku maradiyo cyangwa se ku binyamakuru byanditse. Abenshi abagiye baganira n'abashakashatsi ba Mungabire, ba Kayihura, bavugaga ukuntu na Seri babaga bamuzi, bazi Nyerere, bazi abo bose bahagarariye Afurika mu guharanira ubwigenge bwayo bakaba Nkrumah n'abandi, aribwo bashyizeho ishyaka ryiswe UNAR. Mu gihe abo ngabo batekereje gushyiraho UNAR, abakoloni uko Ababiligi bo bibwiraga ko rwose nubwo babona ko ONU ishaka ko ibihugu bya Afurika bizabona ubwigenge, ariko baravugaga bati wenda ntabwo ari none aha ngaha, natwe turabyemera ariko si nonaha. Ibyo bizwi ko hari Umubiligi wigishaga muri kaminuza ya Louvain witwa Van Bilsen, yaravuze ati ariko ko amakuru ariho ari uko ibihugu bya Afurika bigomba kubona independence. Reka nk'umushakashatsi muri political sciences ntekereze muri reflection y'igihe Ububiligi bukurikije inshingano buhabwa na ONU igihe bikwiye kuba bwatangira independence. Inyandiko yatangaje mu 1955 cyangwa se na gatandatu, yavuze ko nibura hakeneye imyaka 30 kugira ngo Kongo, u Rwanda n'ubundi bihabwe independence. Uvuga ko kuri we byakagombye kuba byarageze mu 1980 ibihugu byacu bitarahabwa independence. Ariko iyo nyandiko yisohoye, Ababiligi, abategetsi b'Ababiligi baramuteye amabuye, baramutwara, bavuga ko vuze imyaka mike cyane, ariko ni ironi y'amateka navugaga siko byagenze. Muri ubwo buryo bwo kugira ngo barebe uko bazatinda muri bihugu, nibwo abo bari baragiye bakinagaza bagiye bafatamo umubare w'abantu batarenze 9, babakorera inyandiko izwi nka Manifeste des Bahutu. Noneho bya bindi byari bimaze imyaka igera muri 20 byitwa amoko, byanditse mu mabuku, none bitangira kuba intambara. Icyo gihe hariho n'andi mashyaka yagiye avuka uretse iryo shyaka rya UNAR. Iyo Manifeste des Bahutu yitiriwe ishyaka ryitwaga Parmehutu, havuka n'irindi ryitwa RADER, hari hasanzwe hari iryitwa Aprosoma. Ayo mashyaka rero ugasanga igice kimwe gishyigikiwe n'Ababiligi, Aprosoma na Parmehutu, mu gihe UNAR na RADER ubundi yari yaratangiye ishinzwe n'Ababiligi, ahubwo wasanze barimo kwirwanya. Muri icyo gihe nibwo hatangiye icengezamatwara yaje kuvamo jenoside biturutse ku mashyaka. Mu babaye, nabo sinzi niba ndi ubita ingenzi, babaye ku isonga harimo witwa Joseph Habyarimana Gitera, nyine wari ukuri ishyaka rya Aprosoma. Niwe washyizeho amategeko 10 y'Abahutu yarimo ingengabitekerezo y'urwango, bivuga ko nta muntu ukwiriye kubana n'Umututsi. Muri ayo mategeko Gitera yasobanuraga ko nta Mututsi ukwiye kwizerwa, gukundwa, guhabwa agaciro ako ariko kose,
ya Gitera ni kimwe mu bintu bikomeye byabaye imbarutso y'ubukangurambaga bw'urwango ku Batutsi. Iri jambo turukoresha mu bukangurambaga ni ijambo rya vuba, ariko muri icyo gihe cyo guhera mu myaka y'1960 hari ijambo ryitwaga propaganda. Propaganda ni ijambo ryari ryogeye cyane, ariko warikoresha ukumva ko urimo uracengeza amatwara byanze bikunze gusenya. Ndetse no muri icyo gihe hari ijambo naryo ryakoreshwaga ryitwa politiki. Politiki, ibintu byose byabaga byarahawe negative connotation. Na nyuma natwe ubwacu tumaze kuginguka, iyo abantu babaga bahagaze hariya ukabona ko barimo kuganira haba harimo ubugambanyi, baravuga ngo bari abantu bari muri politiki. Ibyo rero nabyo biri mu byo urubyiruko rugomba kumenya, bazajya basoma n'ibitabo byari biriho icyo gihe bakamenya meaning y'amagambo yari icyo gihe n'uko ubu ngubu dukwiye kuba twayafata. Aporosoma yarashyashye ndetse na Gitera ari mu bantu bateje urwango hagati y'Abatutsi, y'Abahutu n'Abatutsi. Nabyo umuntu yavuga ko ari nka ka kamasa kajya guca inka kazivukaho. Ishyaka rya Parmehutu niryo ryaje gufata ubutegetsi. Iryo shyaka rigendera ku ngengabitekerezo yigisha ko igihugu ari icy'Abahutu, ko Abatutsi ari abanyamahanga, bakabita amazina y'urukozasoni, ko ari bagashakabuhake, inyenzi n'andi mazina mabi nk'ayo. Uyu murongo wo kwigisha ko Abatutsi atari Abanyarwanda, ko nta burenganzira bafite mu gihugu, niwo washingiyeho mu kwamamaza itotezwa n'iyitwa ryabo guhera mu Gushyingo 1959. Nabyo hari ibitabo byinshi bikunda kuvuga ko ubwicanyi bwatangiye ku itariki ya mbere z'ukwa 11 1959. Hari ibitabo byanditswe n'abazungu bavuga na Toussaint Rwandaise, ariko mu by'ukuri nta nubwo ari n'icyo gihe. Imbarutso mu by'ukuri yabaye kuri iyo tariki, ariko noneho Ababiligi na Parmehutu baboneraho umwanya wo kuvuga ngo iriya occasion tugomba kuyibyaza umusaruro, kuko ubwicanyi bwabaye mu mugoroba ku itariki 3, ariko guhera ku itariki ya mbere z'ukwa 11 kugera muri uwo mugoroba wo ku itariki 3, iyo urebye amanama yabaye hagati y'uwari administrateur wa teritwari ya Gitarama n'Abaparmehutu, nibwo ubona ko ubu bwicanyi nabwo bwese butegurwa butabaye ku buryo buje gutya gusa nk'uko inyandiko nyinshi zigenda zivuga. Ubwo bwicanyi bwakurikiwe n'ubuhunzi bw'Abatutsi benshi bahungiye mu mahanga. Hari abahunze muri icyo gihe cy'ikubitiro mu kwa 11 1959, ariko ubwicanyi bwinshi bwabaye mu kwezi kwa 4 kugera mu kwa 6 1960 hirya no hino mu gihugu, mu gihe abakoloni bakoresha uko bashoboye uburyo Parmehutu ariyo itsinda amatora y'ababurugumesitiri ba mbere bagombaga gusimbura abitwaga abasushefu. Ubundi bwicanyi bwabaye mu mpera z'ukwa 8 kugera mu kwezi kwa 1961, mu gihe bagira ngo icyiswe kamarampaka n'amatora y'abadepite, Parmehutu aba ariyo ibasha kuyatsinda, kubera ko hari hashize amezi agera mu 8 ubwami buhiritswe, ariko kubera ko umuryango w'abibumbye wakomeje kubikurikirana, habaho referendum kamarampaka. Iyo kamarampaka rero Abatutsi barabangamiwe cyane kugira ngo
umusaruro ubuze kuvamo wemeze ko repubulika igomba kugumaho. U Rwanda rubonye ubwigenge nubwo parlement yari ifashe ubutegetsi ku itariki u Rwanda rugahabwa independence ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi 1962, ubwicanyi bwarakomeje mu 1960, ariko cyane cyane mu 1963 ubwicanyi bwarabaye. Ahazwi cyane ni Ibyumba. Muri icyo gihe cy'1960 hishwe Abatutsi bagera ku 2,000. Noneho mu 1932 ubwicanyi nanone bwibasira igice cya Gikongoro. Intara ya Gikongoro yari itarabaho, ariko ni muri icyo gice bitaga Ubufundu. Ubwo bwicanyi bwabaye ahantu henshi hatandukanye muri iki gice cyitwaga Kibungo. Icyo gihe hari Abatutsi benshi bishwe bajya kujugunywa mu migezi iri muri kano gace gatandukanye, benshi bajyana kujugunywa mu Kagera. Imiryango yabo myinshi irazwi mu makomine atandukanye, nko muri komine bitaga Gikomero ni muri Gasabo, hari ahantu bita Induba hacukurwaga amabuye y'agaciro ya gasegereti. Hari ibyo nabyo byajugunywamo Abatutsi benshi. Navuze Minisitiri Nsekalije wavugaga ibirebana no kuvuga ko niba uri beje ugomba kwirwanaho. Ni kimwe n'uko yavugaga ngo ntabwo umwana wa burugumesitiri ajya mu ishuri umwana w'umuturage ahari. Ni ukuvuga ko kugendera ku bushobozi umwana afite nibyo byazaga nyuma kurusha kuba warashyizwe ku butegetsi. Muri ibyo byose imbogamizi ntizibura, ariko nanone zigomba gushakirwa ibisubizo. Muri rusange intambwe imaze guterwa mu rugendo rwo kubaka ubumwe bw'Abanyarwanda irashimishije, ariko haracyari inzitizi zibangamiye, zirimo amakuru y'ibinyoma anyuzwa mu nyandiko zandikwa, ibiganiro bitambutswa ku mbuga nkoranyambaga ugasanga birakwira mu Banyarwanda no ku isi hose ku buryo bworoshye. Muri iki gihe hagenda humvikana bamwe mu Banyarwanda n'abanyamahanga bakomeje kugoreka ukuri ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi bagamije kuyobya nyine Rwanda. Ibi bikaba bitizwa umurindi n'imikoreshereze mibi y'imbuga nkoranyambaga zikoreshwa n'abashaka gukwirakwiza ingengabitekerezo ya Jenoside. Abikora kenshi bitwaza ihame ry'uburenganzira bwo gutangaza ibyo batekereza, ariko haba hihishe n'inyungu za politiki, gupfobya no kugoreka amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse no guhisha uruhare rwabo n'urw'inshuti zabo muri iyo Jenoside. Hari abakwiza ibinyoma ko mu Rwanda habaye Jenoside ebyiri, kuko babonaga ko guhakana iyo Jenoside byo ubu bigoranye. Ibi ni guhakana nkana Jenoside yakorewe Abatutsi. Hari kandi abavuga ko Jenoside itateguwe, ahubwo yatewe n'ihanurwa ry'indege ya Perezida Habyarimana. Ibitekerezo aha naho hari abitwa ba Bernard Bigan mu Bufaransa bajya bagendera ku myanzuro imwe y'abarezwe bagashinjwa icyaha cya Jenoside Arusha, ariko ugasanga ibirebana na clarification bataragiye babibona, bakitwaza ibyo ngibyo kandi ari ibintu bibiri bitandukanye. Historical truth na judicial truth ni ibintu bibiri bitandukanye, approaches ziba zitandukanye. Iyo rero bashaka kugendera ku myanzuro yo mu mategeko bakavuga ko nta Jenoside yateguwe, aba ari uburyo bwo kuyobya urari ntabwo bihuriye. Ikindi nanone bayobya n'amateka y'u Rwanda ubwayo. Twagiye tubivuga inshuro nyinshi, aho
abitwa ba Nahimana Ferdinand, ari historian bize muri za kaminuza zitandukanye. Nko mu 1993 yatangaje igitabo yari yarakuye muri research yamuhesheje PhD, avuga ko u Rwanda rutangira mu 1959 na revolution y'abahutu, ndetse n'umutwe w'icyo gitabo cyitwa Rwanda Emergence d'un État Imagines. Ni nkaho kuvuga ngo u Rwanda rwazamutse uburyo bwihuse nk'uko ushobora kunyura ahangaha uyu munsi, ejo wagaruka ugasanga hazamutse n'icyo bita icyobo cyangwa ikiyege. Niko u Rwanda rwabayeho, ugasanga imyaka irenga 1000 u Rwanda rwabayeho, baragira ngo babisibye. Nanone muri iki gihe cya vuba ahangaha hari ubushakashatsi komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge yagiye ikora, ikagenda igaragaza impungenge z'uko abanyarwanda batarinjirwamo n'amahame koko y'ubumwe n'ubwiyunge. Ibyo nabyo hari ubushakashatsi bwakozwe mu 2010, 2015 no mu mwaka wa 2020. Hari kandi n'izindi mbogamizi n'inzitizi zigenda zigaragara ku birebana n'ihungabana ry'abanyarwanda muri rusange n'abashyize ku icumu ku buryo bw'umwihariko. Ibyo byose rero akaba ari ibyo tugomba gukomeza guhangana nabyo. Kandi nanone hirya no hino abayobozi baranga barabizi bo mu nzego z'ibanze ko hari abazize jenoside batarashyingurwa mu cyubahiro kubera ko amakuru adatangwa neza. Hakorwa iki kugira ngo abanyarwanda dukomeze duhangane n'izo mbogamizi zikigaragara mu bumwe bw'abanyarwanda? Kugira ngo imbogamizi zavuzwe haruguru zihashywe, ni ngombwa kwimakaza imyumvire, kwamagana imyumvire ya bamwe igoreka amateka, kwirinda kwirengagiza ukuri kw'amateka y'u Rwanda muri rusange n'aya jenoside yakorewe abatutsi by'umwihariko, kwirinda gutesha agaciro ubukana n'umwihariko wa jenoside yakorewe abatutsi, no kugira uruhare mu kunyomoza abahakana bakanatanga amakuru mu by'ukuri y'ibinyoma ku Rwanda. Nyuma y'imyaka 28 jenoside yakorewe abatutsi ihagaritswe, leta y'u Rwanda yihaye intego yo kugira umunyarwanda w'ukuri urangwa n'indangagaciro na kirazira by'umunyarwanda no gushyira imbere inyungu z'abanyarwanda bose. Ni muri urwo rwego umutoza w'ikirenga Perezida wa Repubulika Nyakubahwa Paul Kagame yagaruye itorero ry'igihugu. Hari icyerekezo cyo kugira uruhare mu kugira abanyarwanda bafite imyumvire myiza, indangagaciro na kirazira basangiye mu kubaka ubumwe bwabo no gukunda igihugu. Gahunda ya Umunyarwanda nayo n'undi mwanya abanyarwanda dufite kugira ngo tuganire ku bumwe bwacu. Muri ibyo tukaba dusabwa kwitabira ibyo bikorwa byose, dusabwa kwitabira ibiganiro binyuranye igihe cyose byateguwe. Ngana ku mwanzuro, nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi hakaba hashize imyaka 28, abanyarwanda bamaze gusobanukirwa impamvu nyakuri zasenye ubumwe bahoranye, icyateye amacakubiri, urwango n'ibikorwa by'ubwicanyi hagati y'ibyiswe amoko, uruhare rwa bamwe mu bayobozi b'abanyarwanda kuva u Rwanda rusubiranye ubwigenge kugeza kuri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Abanyarwanda kandi bize ko akimuhana kazi imvura y'isi, kandi ko babonye ko bifitemo imbaraga n'ubushake
bwo kwivana mu bikomeye bakongera gusana igihugu, bakubaka ubudaheranwa, bikigirwaho ndetse n'ibihugu bitandukanye by'amahanga. Ibyo byose bigize amateka mashya n'umurage ukeneye kubungabungwa kugira ngo bikomeze bibe umusingi w'iterambere rirambye twifuza. Ndagira ngo nsoreze aha ngaha nk'uko natangiye mvuga ko amateka yacu akwiye kutubera ubungo, nubwo ashaririye ariko ko byanze bikunze tugomba kugenda tuyasubiramo, tuyarengera, tureba aho twayahera nubwo byaba bitoroshye.